Ngo iki? Bafashwe nijoro kuri match ya Gorilla na APR ikirangira. Rigana arafunzwe? Rigana arafunzwe, na Jangwani na Jorginho barafunzwe. Bazira ibyo ngibyo? Bazira ibyo ngibyo. Hari amafaranga yariwe muri APR, ubwo na Rugaju ari mu kwiba amatike yo muri APR. Rugaju arazira kwiba no kubeshya. Bajangwani na Jorginho kunyereza ibiceri bya Nyamukandagira. Rwose ngakimara gutanga interview Ubwo ati ngwino tukubwira. Niba na Lorenzo yarirukanwe, ntiyafunzwe, wenda arirukanwe, ariko Umugabo mbwa aseka imbohe have. Haratura abakandida beza ba Nabaye imbohe rimwe, ntabwo ari n'ubwa mbere, si n'ubwa nyuma, si n'ubwa gatanu. Kuvuga ngo gufungwa se, gufungwa isaha ku isaha wafungwa, ku isaha ku isaha wapfa, ukajya no ku bitaro. Ntabwo uvuga ngo umugabo mbwa yaseka, sindi kumuseka, abonye ikintu ndi guseka ni kimwe. Aya sinjya mva nkubwire, sinzazira ukuri, njye nzazira ukuri. Ubwo se turebe ukuntu ejo bundi Rugaju yakoze ikiganiro muri RBA, ntuza boro audio ntizihari bure, ntiwayumvishe avuga ngo njyewe nta mbabazi naha Lorenzo, ngo umufitiye impuhwe azaza kuzimusabira. Ese ubwo umugabo udatanga imbabazi we ni umugabo? Ubwo se leta yacu y'Abanyarwanda itubwira ngo idutoze ubumwe, kuki umuntu wakorewe jenoside ababarira? Wowe wakubiswe Kansuki na Kamoshi na Kayogi, kuki utababarira no ukanabyigamba? Niyo mpamvu Kenisi yabuze ukuri ngo iyo recrutement mu rw'imikino nta kirimo. Ni gute uba uri umuyobozi, ukumva nka Kwizigira uyoboye ikiganiro na Ruvango wayoboye ikiganiro muhari, umuntu akavuga ibintu nkabera kuri radiyo ngo sinababarira abantu, niyo ngo uri gukangurira abandi bantu kutababarira, kandi uri kuri radiyo mera kavuga k'agafaransa. Mere. Honore, wongera wigishe sto, dore cyatangiye gucumba. Ni mere. Ni mere. Urumva byari bikwiye ko iyo speech ivugirwa kuri televiziyo, kuri radiyo y'igihugu? Oya. Nkuko bitari bikwiye ko Lorenzo na Rugaju barwana, abanyamakuru ba radiyo y'igihugu. Ya bintu bakoze, reka tubyite ikizi, tubyite ubunyamwuga buke, kuko njye na Romeo turwanye natwe, abantu baranga kuri giriti batubona mu biganiro baduseka. None mwibaze mwebwe muserukira igihugu, mwurire indege kuri budget y'igihugu ikabohereza aho mu Rwanda, warangiza ukaza kwigama muri studio ngo njye sinababarira umuntu, ngo keretse ari ibindi bintu. Amakuru ari rero, Rugaju Rigana arafunzwe, Jangwana arafunzwe, Georgine arafunzwe. Umwe arazira kwiba amatike, undi arazira kunyereza amafaranga, undi araza kunyereza amafaranga. Birakekwaho ko ari byo bakurikira. Ari byo bakurikiranwa, nibyo biri gukekwa. Nibyo biri kuvugwa. Mu makuru ya mu gitondo ndi kugendera amakuru gutya gutya, bamuhera abanyamakuru b'imikino bavuga bati ngo nari kayidi, imodoka yari iparitse ngo ku biro da. Ngo iki? Ngo iraparitse. Ese babiza amati? Bwafata ku mavuta, si uko se yasoje nawe yinjiramo, ngo nari kare arasoza yinjira. Nahita nsaba no kugusoma amakuru. Atabwira azamuka ya muyobozi, babarira. Nasome n'amakuru uyu munsi. Na showbiz nyikore. Nkahita nkorana na showbiz, nkorana na ba Ruza ba Biyanga. Nkarara n'ikijoro. Nkashaka uburyo nkorana n'icya kiganiro cya nimugoroba cya siporo. Baragutegeza ariko nawe. Ah, umwanya w'indirimbo sinjye wazikira nazo. Ikaridi we. Yawe. Ihangane nyine nuko bigenda. Ibyo ariko byo ni ibivugwa Ibivugwa nabyo. cyane, ushobora kuba ibivugwa Abo ngabo kenshi bo kuruta barafunzwe, abo ngabo bo ibya mbere. barafunzwe batatu, ariko ntabwo Ikaridi ngo irafunga iragize, bari gutera urwenya rero. Namukina ryateye urwenya, arandika ati ngo nimero ya 0788 yayishyize kuri Instagram no kuri status ye biriho, ngo niguhamagara ukora muri siporo, ukora muri siporo, ufate pasiporo. Ufata pasiporo na moto. Ndababuriye ngo nimero 0788, noneho ngo ijeho gatatu, aho ntiri gufata pasiporo uyijyane kuri RIB, uti ndaje nijye mushaka. Wirenzaho gukereye ishyamba ngo ugaragaze ko rwose kuba abantu. None se reka nguhe nk'urugero, nta banyamakuru mujya mwumva birirwa bavuga ko ubuyobozi bwa APR buhari ubu ngubu utabugereranya n'ubwa mbere, ko ubwa mbere bwari bukaze, ko ubwo buragahoraho? Ntabwo mujya mubyumva? Ndabyumva Bavuga cyane. Afande Njyewe iyo Richard. ngiye kumva ibindi biganiro Mujya ahubwo mubyumva se? ndatangara cyane. Ni ibintu biba bisebetse, ni gukoreshwa n'igifu kikakuruta, noneho ubwo kikagenda kigatwara n'ubwonko, kuko biba bibabaje cyane ikintu nk'icyo. Ugafata umuperezida w'ikipe, ni urugero nka Fande Deo utwaye ibikombe bibiri mu mezi angahe ye ya mbere, cyane. Anabitwaye. Uguze umwataka, twavuga ko no mu bataka bazaza mu gihugu bizagora kugira ngo ubone uzarusha Watara. Watara. Byagorana cyane. Aba midfielders muzamubona witwa Sekiganda, buriya Abagande tujye twemera ko baturusha icyitwa formation, baturusha Cyane. gutegura umukinnyi, muzamubona. Aturuka hasi. Anyura muri étape zose Cyane. za Ubu discipline nomero za siporo. 10 twari tumaze igihe Memel. tutagira nomero 10 Ari wa gukina nyawe mu mupira wacu. N'ejo abarebye match ya Dufite abantu bakina hagati mu kibuga, akajya ashota umwataka mu mugongo ngo arimo kumuha pasi. Cyangwa Abo ni yizeye twari dufite. gufata ballon akayizengurukaho. Ubu ngubu haje umwamukinnyi abantu bose batadutaho. Ariko ibyo byose umuntu ntarebe ko atwaye Umuntu akaza igikombe. Akabinetraliza. Ariko ibyo bya neutralisation byawe, ubwo hari wavuze ngo ni ukubinatiraliza ahubwo. Numva ariko arabyemeye. Naturaliza. Ya, urumva icyo nakubwiraga? Umuntu akabica amazi agenda, ibyo urakora analyse ko guca ikintu amazi, ariko bitagendeye ku kwigamba ko wari uri mu pampe wa mu bapampe bagukoresha bakugaburiye. Ikintu cyo kwigamba cyo ni kibi cyane. Ni nacyo gishobora no kuzamura Ku rwego abantu bashobora rw'uko kuba barakwihoreye. Umuntu bageze bakakubwira bati: "Uyu mutoza afite licence izi n'izi," uti: "Oya, ntazo." Wenda nk'umutoza waje ukahakana licence ari z'umuntu umutoza ujya kwiga, akigisha n'abandi bahora bagenda ari abakinnyi bake cyane muri Afurika bafite nk'izo diplôme. Wenda uzamugaye kuri résultat, ko ushobora kugira diplôme nziza, ikibuga ntigikunde. Ibyo bibaho. Bano batoza tubona nabi Burayi bakaze, buriya bafite za diplôme nini, ariko wenda ikibuga ntigikunde. Ariko witangira gukasa ibintu utarabibona. Icyo cyo ni ikibazo gikomeye. Ugendeye ko wahoze mu kintu kirasenyuka, kibasigira trauma. Ugahangana n'umuntu uyoboye wenda ahantu kanaka, ugashaka kujya guhangana nawe kubera yuko wahavuye. Uvuga Wowe. ko wahavuye kuko yakurizaga inda, wahoraga mu ndege mupampana, musangira liqueur Kicukiro mu bubari, musindana, ukahita wumva ko atari umuyobozi, ko ari we wari umuyobozi, ko uhari utakora ibyo, ahubwo atari we. Ibyo ni byose rero nibyo biza bigakurura icyo kintu cyose, bigatuma abantu bakomeza kwidegembya, noneho ntibahe n'agaciro n'inzego z'icyabonkeje icyo gihe. Uwabaryoza za miliyari, nibwo bakuruye Georgine, aribeshya araza. Ntabwo baragenda, Georgine amaze kwambuka, ntabwo nari bugaruke ndiwe rwose, nzi neza ko Hari uburyo abantu Ariko nanone bakoresha. hari abantu bakubwira ati: "Genza facinga ubutabera." Ashobora kuba ati: "Genera umukozi nani mfite abanyobora, dore order zavaga aha." Ashobora kuba ati: "Jya Fande Karasira niwe ari chairman wanjye, niwe wa niwe wa ntabwo ndi bukore ikintu ngo agize ari we chairman wanjye." Ni urugero, atakisinye, ni urugero. Ibyo ni ibintu bibaho. Hari ubutabera, ubwo nawe Ubutabera azagaragaza buzakora ukuri akazi kwe. kabwo. Twe twatangaga amakuru y'aho bigeze. Nuko bimeze. Jya nsabira gusa ni abo banyamakuru bagenzi bacu kugira ngo icyo kintu kitaza kubahitana, kitabajyana. Kuko kibashya. Rero ibintu byaracecetse, Ariko ibyo biratanga biratuza, message. bimara igihe. Ibyo ngibyo binatanga message no ku basigaye cyangwa no ku bantu dusangiye uyu mwuga, batangire nabo babigendemo gake. Reka, birakabije, kuko ubona abantu dusangiye umwuga byarabaye ibindi bindi. Tuzi ubwenge kuko twari abana b'i Kigali, twari tuzi gukora na kano gatimba. Kano ka ivoire. Kaza imbere gutya. Tuno twakoreshaga iki? Supanete. Mwararyamye se? Oh, none se papa na mama ntibaryamaga, abana bakajya gukina? Wasanga na Fabien yaratubeshe, urumva? Unexadire Buriyane. Ariko ibyo abana bakinnye, Ariko abana barabana. Hari nka muri sikorere. Twe twagiraga Utire imico tute sha. myiza. Utere tute. Nakunze agasigo ka Junior Rumaga wateretaga utubundi ko wabaga uri mu gikoma, wari butere tute? Njyewe se? Ariko njye narateze, nyina baririmbaga abakobwa. Wari butere tute ko wabaga wibereye mu ikayi, ufite ubwangu, ngo wabaga wa kabiri katagucaho? Inde Janvier se? Wari butere tute wa mukobwa? Wari butere tute? Warabaga wibereye mu masengesho ngo uzaba umasera. Dore wari butere tute ko avuga ngo niwo mukobwa mwiza mu kigo? Dore ngo urareba. Uriya muhungu ni shitani muri ibi. Reka mpite njya kugutereta, mwese mwabigabo muri guseka. Abanyamakuru ba siporo urabona ko bamaze kwinjira ubuyobozi bw'amakipe. Urazanira umukinnyi, ikipe yamwanga, bugacya mwabaye abanzi. Rwanda. Ngo iki? Bafashwe nijoro kuri match ya Gorilla na APR ikirangira. Rigana arafunzwe. Rigana arafunzwe, na Jangwani na Georgine barafunzwe. Rugaju barazira kwiba no kubeshya. Ba Jangwani na Georgine kunyereza ibiceri bya Nyamukandagira. Rwose gakimara gutanga interview. Ubwo ati nkora twabwira. Niba na Lorenzo yarirukanwe, ntiyafunzwe wenda. Uvuga ngo Rugaju yabeshye ko yoherejwe na RBA. Anabeshya ko azishyura itike. Abeshya ko agiye mu kazi kaki ka ka RBA kandi agiye ku giti cye. Jangwani aba arayimunaze, ubona muri APR barayimuha nyine nk'ibisanzwe. Rugaju ajyayo, ngo muri RBA batunguwe no kubona Rugaju ari he? Mu Misiri. Ariyo, kandi ari gukora nk'umukozi wa ki? Wa RBA, kandi nta misiyo bamuhaye. Misiyo yari yande? Yari ya David. Mugaragu. Kuwiteka Mugaragu Mutarama. Ku mafaranga 500 gusa wabona Sana Energy Drink cyangwa se Sana Ginger. Ibi si ibyo kunywa gusa. Urazanira umukinnyi ikipe atakwisanga muri système, ugahita ujya ku maradiyo ukajya guteza polémique, cyangwa ukajya mu buyobozi bwa ma ekipe ukajya kubashyiramo izindi mitingi. Ibyo ntabwo ari ibintu byiza rwose. Yeah. Samira, sinzi ikintu yari arimo aravuga. Birakomeye. Birakomeye. Ko ubonye ugira akatoki gutya ukazunguza bigeze. Samira ahise agira ubwoba, ahise agira Niba ikikango. nawe ari umupampe yarariye kuri iriya Ndarengana. tashi. Mana yanjye, shwi.